nanjye byari yari biryoshye we. Yego mushikaki nawe yari imeze neza ubundi bikagenda neza. Yego uzi gufata byeri hanyuma ugashyiraho na ka mushikaki. Noneho njye sinakaburaga niba naragacomaga se mungiza nyine kugira ngo bigire vuba vuba. Ahita nirukanka nkashyira hariho n'urugero nanjye kuza gushyira n'abakara. Ariko byari bimeze neza. Ariko Imana ntabwo yashimye ko naguma muri ubwo buzima kuko nari narapfuye. Nagendaga n'umuto kandi ukambona ndi muzima ariko nari narapfuye. Ariko ndashimira Imana umwami wacu Yesu Kristo yuko yanzuye uyu munsi wa none nkaba ndi muzima ndetse n'abavuga n'ubutumwa bwiza. Haleluya! Aho nanyuraga nitwa Mucoma ubu nitwa Murokore. Nari Muco none ubu nitwa Murokore. Ni ukubera Yesu wagize ate wandokoye. Yego tumuhereze icyubahiro. Tumuhereze icyubahiro. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Ntabwo ndi butinde ubundi ijambo ryarambwiye ngo byose byarumviswe. Igisigaye ni ukubaha Imana. Igisigaye ni uko nisuzuma nkamenya buryo ki nta muntu utarumva Yesu ko yaje kugira ngo akure abantu mu mwijima abajyane mu mucyo. Ariko n'uyu munsi aracyakora kuko abantu twese turabyumva ku maradiyo bicaho ubutumwa bwiza n'ahangaha biri kumvikana kuko Yesu aracyagira gute aracyakora kandi aracyaruhura abarushye. Hari abarushye kiruhura. Mwanditse aravuze ngo hari ibihumbi byinshi cyane bitari byumva Yesu mu matwi yabo kandi ibitekerezo hano hanze hari abantu benshi barushye bakeneye kumenya uyu mwami. Uyu mwami ukura mu byaha. Uyu mwami ufata umuntu yari umusinzi akamuhindura umukozi we. Uyu mwami ufata umuntu yari indaya agahinduka akaba umukozi we. Uyu mwami ufata umuntu wambaye urumogi agahinduka akaba umukozi we. Yesu aracyagira gute aracyakora. Haleluya. Ababyiringiye twese agikora mugire gutya. Yesu aracyakora. Mutere haleluya mumutere haleluya mumushimire. Abawe naho bakubaho ni wowe waremye isi n'ijuru yo uzategeka n'ibindi biremwa bijye bihora biguhimbaza. Abawe naho bakubaho ni wowe waremye isi n'ijuru yo uzategeka n'ibindi biremwa bijye bihora biguhimbaza. Nzaguma muri icyo wandemeye kuguhimbaza ndetse kukuramya aho wahuye
nanjye yarandebaga cyane, yarandebaga ibyo nakoraga byose ikandeba, nakatana isahani ikandeba, nakatana urusheti ikandeba, nakatana inkumi ikandeba, nakatana urumogi ikandeba, nakatana isigara ku itugu no ku munwa ikandeba. Ariko igihe kigeze, vuga ngo igihe kigeze, igihe kigeze irambwira ngo ndarushye, nanjye ndayibwira ngo urarushye. Iranyihorera avuga ati ni wowe uvuze uko nguko, atereka nze mwereke ko mfite imbaraga. Iryo joro ntabwo nasinziriye, bwakeye njya muri nibature nimo nakize. Ariko nakoraga ikigira gute inde, ariko ivuga ngo igihe kimwe izagira gute nzahinduka. Nawe kureba ndabeshya uko mundambaye, nawe urakureba, nawe urakureba. Niba uri gukora ibyiza irakureba, niba uri gusenga irakureba, niba uri mu bibi irakureba. Ariko umenye ko ijisho ryayo rihora rireba. Yego ijisho ryayo rirareba. Hanyuma ngo Koruneliyo rero waza gusenga Imana, nubwo yari umunyadini ngo ariko yubahaga Imana. Yego yari umunyadini ngo yubaha Imana, ngo agire ubuntu bwinshi, yafashaga abakene yumvikana, mbese umushonga akamugaburira. Ugaburira bangahe? Kandi Imana yaramuhaye bisi, afite ugatereka mu nzu hagashira. Ntabwo ari mwebwe ubwo ni mwebwe, ntabwo ari mwebwe mwebwe murabikora Imana yamugisha. Hanyuma wakagira ubuntu bwinshi. Nk'igihe kimwe rimwe arasenga, Imana imwitegereje ngo yohereza marayika wayo, aramubwira ngo umva Koruneliyo, ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Unyemerere wigira Imana ishobora byose. Data wa twese wo mw'ijuru, wumva gusenga ko adafite shinge na rugero, atabitewe n'imirimo myiza dukora, atabitewe n'ingeso nziza dufite, ahubwo Data wa twese ukubereye maso akambera amaso, Data wa twese udukunda, unyemerere umwinginge gusenga kwawe uri muri iri terano ku ngero, arebe ikikugoye n'ikikuruhije, hanyuma koherereze marayika. Hanyuma marayika araza gukora ibyo yatumwe n'Uwiteka. Yego vuga ngo marayika se, marayika agira gute? Marayika agira gute? Azakora iby'Imana igize gute? Azakora iby'Imana imutegetse. Aherutse kureba umugabo umwe bamutaye mu rwobo rw'intare, bamwita Daniyeli. Imana iramwitegereza, isanga Daniyeli nta mutima umucira urubanza, isanga Daniyeli atunganye mu maso yayo ndetse no mu maso y'abantu. Imana irangije yohereza marayika, nubwo yari ari kumwe n'intare, intare ntacyo zamutwara. Nubwo uri mu bikomeye, Imana niyohereza marayika ntacyo biramutwara, kuko turi imbere y'Imana ishobora byose, irihagije. Niyohereza marayika araza gukora icyo we amutumye. Haleluya, haleluya. Iherutse kureba umugabo umwe bita Yosuwa, ngo ari ku rugamba arimo ararwana. Yego Imana iramwitegereza, abona urugamba rurakomeye. Yosuwa yatangiye gutendebuka. Rumva mwari ntutendebuke, Imana ikoherereze marayika agufashe, Imana ikoherereze marayika agufashe we gutendebuka. Imana iri mu kazi. Imana irangije yohereza marayika ngo arazahagarara n'ingabo za Yosuwa, ngo hanyuma mu guhagarara n'ingabo za Yosuwa, ngo Yosuwa amubonye baravuga ngo none se uramubu bacu ngo cyangwa uramubu barusha ngo amarangije bamubwira ngo burya njyewe ngo kubw'ingabo z'Uwiteka, muvuga ngo kubw'abantu b'Uwiteka, kubw'abantu b'Uwiteka. Imana yohereje marayika kugira ngo nze dufatanye kurwana urugamba, ntabwo nduwubahije. Imana yohereza iki? Marayika. Amina. Haleluya, haleluya. Imana yohereze marayika, marayika naza gusenga kwawe kuraba kwageze ku Uwiteka. Haleluya. Gusenga
nanjye kuko